Reka nongere mbasuhuze mwese mudahwema kudukurikira, mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku mateka ya Ryangombe, igice cya kabiri. Nk'uko ubushize twavuze ku mateka ya Ryangombe, uyu munsi turavuga ku rupfu rwa Ryangombe. Icyo ngusaba ni ugukora subscribe, like, comment ndetse na share kugira ngo ubashe kubisakaza bigere no ku bandi. Muri iki kiganiro muri kumwe nanjye du Desitelevis, muhawe ikaze. Ubushize tuganira ku mateka ya Ryangombe, twumvise yuko Ryangombe ari umuntu wabayeho akava mu gihugu cya Uganda. Nk'uko nababwiye, bavuga ko yaba yarakomokaga mu burengerazuba bwa Uganda, ni ukuvuga mu majyaruguru y'ikiyaga cya Rwicanzige cyangwa se Lac Edouard. Uyu munsi tugiye kureba ese urupfu rwe rwagenze gute. Ryangombe akigera mu Rwanda yakomeje umwuga we wo guhiga, cyane ko yari aje mu gihugu kirimo amashyamba menshi abonekamo inyamaswa nyinshi z'umuhigo. Ishyamba yashyikiyemo bwa mbere ni ishyamba ry'Ibirunga n'ishyamba ry'Urugano, kuri ubu biboneka mu karere ka Burera, n'ubundi hari hasanzwe ari ingoma y'Uburera. Umunsi umwe Ryangombe rya Babinga mwene Nyundo arara agambiriye umuhigo, ati: "Ejo tuzahigire Nyabikenke." Agira abahungu be ati: "Nzabatanga inyamaswa ya Nyabikenke." Bati: "Ntuzayidutanga." Barara bagambiriye umuhigo bawuhigiye. Ryangombe bibero birinda ibiramba, nyamunyaga iziburiwe izitaburiwe akazinyaga inkingi n'imyugariro, yitwa Nkingi y'inka, mu nkingi y'abagabo yitwa Nkungi y'abagabo. Arahaguruka n'umuhungu we Binego bya Kajumba, Nyamunigana ipfiza amasumba akazatamata imirinzi, Rukarabankaba Rutukuzambuga, Rwugumbira Mutara inkuba ya Nyirakajumba, n'urwamba rw'impiri n'ubwayi rw'urubingo n'amaganga y'inkuba, arashigishwa ntanyobwa. Ryangombe arahaguruka n'umuhungu we Ruhanga rwa Mirimo, Rukayamaziri rugahangara Bimashi rwa Muhabwa, mu macumu atwara amacinya, mu myamba atwara imisakura, Indorwandora ahanyaga imitamu, i Burundi bwa Kibirungo ahanyaga ubugondo bw'imbimba muri zo. Arahaguruka n'umuhungu we Kagoro ka Ryangombe, Shegenya, Sharinyanga, Munanuzi, Twababo twa Mpimbi na Muzana, Mikoni twakwa Abarenzi, Rubango rwa Nyabirungu, Rubangurabiri rwa Janja, Nyamunyagisha ukw'iburyo ukw'imoso yaguhagisha imicuzo y'abene Rubenge, Nkora y'imyomba avuguta ibitero ibitenzi bigata imiheto mu igerero kwa Mivuba, niwe wanze kwigira ruhamagara mu ntara itari iyabo. Ryangombe araranye umuhigo, Nyiraryangombe aricura, arakanguka maze araragura ati: "Siba umuhigo wa none, cyana kimwe cya mukanya cyamaze nyina ubugwe n'ubugwe shyamba. Siba umuhigo wa none, bibero birinda ibibanda, shebuja wa Ruhanga umugabo, siba umuhigo wa none." Undi ati: "Ntabwo nsiba, ndahigira mu ishyamba rya Nyabikenke." Nyina ati: "Narose inzozi mbi, narose itukura rya Nyabikenke, narose urukwavu rutagira ishyira n'umurizo, narose imbogo y'ihembe rimwe, narose inkware y'ibara, narose umugezi utemba ujya ruguru ya Nyabikenke. Wihigira Nyabikenke, ndakwinginze." Undi ati: "Ntabwo nasibira ntahigiye Nyabikenke." Ryangombe araryama, bigeze mu museke arabaduka, ahamagara imbwa ze. Imbwa ze ziraza, ati: "Nimumpe amayombo y'imbwa zanjye." Amayombo arabura, naho nyina Nyiraryangombe yayahishe. Ajya mwa Nyirakagoro ati: "Amayombo y'imbwa zanjye." Bati: "Amayombo ari mwa Nyiramugarura." Ajya mwa Nyiramugarura ati: "Amayombo y'imbwa zanjye." Bati: "Amayombo ari mwa Nyiraruhanga." Ajya mwa Nyiraruhanga ati: "Amayombo y'imbwa zanjye." Bati: "Amayombo ari mwa Nyirakajumba." Ajya mwa Nyirakajumba ati: "Amayombo y'imbwa zanjye." Bati: "Amayombo ari mwa Nyiraryangombe." Nkonje aramwongorera ati: "Koko ari kwa Nyiraryangombe." Nibwo Ryangombe aje aturutse hirya n'uburakari n'iki, urugi rw'umusego arukubita umugeri rugwira ibiseke, amayombo mu giseke aravuga. Ryangombe akuramo amayombo, ahamagaza imbwa ze, yambika Nyakayonga, yambika Bashoka badahannye, yambika Babika mu rwinanuriro, yambika nyina aramuzi ntazamumpora, yambika ikinyabutongo gitoto kimara isimbo. Yambika nta kitambara inkanda, yambika uruyongoyongo rwa Miramba imbwa. Amaze kuzambika ati: "Ndaboneje." Nyiraryangombe aba yatambamye mu bikingi by'amarembo, yijisha urumweko awurambika muri ibyo bikingi by'amarembo, ati: "Siba cyana kimwe cyamaze nyina ubugwe n'ubugweshyamba, siba umuhigo wa none." Undi ati: "Sinsiba ntahigiye Nyabikenke." Umweko arawutambuka, arawusimbuka, awugwa inyuma, araboneza. Ryangombe arashogoshera n'umuhigi we Nyarwambari rwa Ngweja ya Murema, nawe ari kumwe n'umuhigi we Rwamukwisi, ngo bagere mu irembo babona agakwavu karatibatiba. Bongeye gutarabuka baca imitwe n'inkware y'ibaba rimwe iraguruka. Ati: "Kiriya ni igiki ko kitaraboneka aho mwabereye?" Abandi bati: "Ni ya ndagu ya Nyiraryangombe yenda gutaha." Undi ati: "Nta ndagu y'agakecuru, siko kambuza guhigira Nyabikenke." Ngo agere imbere babona imondo y'ibara rimwe iratibatiba, barayivuma bati: "Pu, nigende." Ati: "Biriya ni ibiki?" Bati: "Ni ya ndagu ya Nyiraryangombe yenda gutaha." Ashyira buyira, araboneza, aragenda. Ngo ajye kumanuka umugezi wa Nyabikenke asanga wahindutse ituku ry'amaraso. Ryangombe araboneza, ngo ajye hirya aca imitwe na Nyagishya cy'imenebere gihetse umwana imbebe. Agiye gusimbuka wa mugezi bati: "Sigaho wirenga itukura rya Nyamikenke, garuka Ryangombe, garuka cyana kimwe cya mukanya cyanze kumvira se na nyina, umunsi wa nyuma ukazumvira ijeri." Ku mugani wa Nyiraryangombe uko yabivuze. Undi ati: "Oya, nta ndagu y'agakecuru, ntibimbuza guhigira Inyabikenke." Nibwo aciye imitwe na Nyagishya cy'impenebere gihetse umwana imbebe. Iri ni izina ry'uyu mugore. Ati: "Yewe wa mugore we!" Undi ati: "Yi." Ati: "Nkurwuye." Umugore ati: "Naguha urwuye umaze kumpa impetso y'umwana wanjye." Ryangombe ati: "Ndayiguha." Ryangombe amuha uruhu rw'inyemera, ararwanga. Amuha uruhu rw'impara, ararwanga. Amuha uruhu rw'impongo, ararwanga. Amuha uruhu rw'inzobe, ararwanga. Amuha uruhu rw'isasu, ararwanga. Ati: "Ese ushaka iki?" Undi ati: "Nshaka uruhu rw'inyamaswa iri muri kiriya gihugu." Undi ati: "Nibayihige ndaruguha." Ati: "Nimugondagondere mbanze nsogore uyu mugore." Bamugondagondera ingando, amwinjizamo. Abwira Nyarwambara ati: "Higa urenza, nuvumbura inyamaswa y'intsindanya murampamagare." Nyarwambari arahize, imbwa zikoze hasi no hejuru, zivumbura imbogo y'ihembe rimwe. Yohereza imbwa mu gihuru, bashyirayo bakosha badahannye, imbogo iyikoza ihembe, irakunkumura, irirenza. Bashyirayo babika mu rwinanuriro, irayikunkumura, iyijugunya inyuma yayo. Bashyirayo kinyabutongo gitoto, irayikunkumura, ijugunya inyuma yayo. Bashyirayo uruyongoyongo rwa Mirambi, irakunkumura, ijugunya inyuma yayo. Maze Nyarwamba arajya ruguru, atakira Ryangombe ati: "Imbwa zawe zirashize." Undi ati: "Higa urenza, nuvumbura inyamaswa y'isindanya murampamagare." Undi ati: "Oya, imbwa zawe zashize, ibintu byacitse birayoba, tabara." Ryangombe ubwo aba amaze kuva kuri Nyiragishya cy'impenebere, aboneza ubwo. Ati: "Iyo nyamaswa ni bwoko ki?" Undi ati: "Ukuboko n'ukuguru n'inka, ariko iyo nyamaswa yatuyobeye." Undi ati: "Mwashyizeho Nyakayonga?" Undi ati: "Oya." Maze ahamagara imbwa ye Nyakayonga, ati: "Nimuyishyireyo." Ashyiraho Nyakayonga, imbogo yikoza ihembe, irarikunkumura, ijugunya inyuma yayo. Ryangombe abibonye ati: "Nyakayonga imbwa yanjye, Nyakayonga twajyanye injurijuri, Nyakayonga twajyanye ijuru inyuma, Nyakayonga twajyanye i Burundi kwa Kiburungu, Nyakayonga nta gihugu tutajyanyemo, imbwa yanjye ntinsize." Maze Ryangombe imboga arayendereza, haba hajeyo. Ayikoza icumu mu ipfupfu, iba yubitse ityi, imukoza ihembe mu nsyanyango, irakunkumura, irirenza. Ryangombe ageze mu kirere asumira igiti cy'umuko, aragikomeza. Biruka ubwo bati: "Ibintu biracitse." Bajya gutabaza bene Ryangombe aho bahigiye. Bene Ryangombe bahageze bati: "Iyo nyamaswa iri he?" Binego ati: "Iyo nyamaswa iri he?" Bati: "Ngiriya iri muri kiriya gihugu." Ati: "Ese mwabonye isiti?" Bati: "Ukuboko n'inka, ukuguru n'inka, ariko iyo nyamaswa yatuyobeye." Binego bya Kajumba, Rukarabankaba, Rutukuzambuga, Rwugumbira Mutari Nkuba ya Nyirakajumba yishe nyirarume asangira na nyina, yishe nyir'udusinde tubura igicoca, yica nyir'urutoki rubura gihingira, yica buranumye kuri kamira, yica n'abatukanye barwana, arayangangiza inyamaswa iba yabyutse. Yenda icumu arikoza mu rwano, arihingura mu nyuma, inyamaswa irirenga, asanga Ryangombe. Ryangombe ahamagaza Mashira ati: "Mashira, ngwino ngutume kuri Nyiraryangombe." Mashira ati: "Sinabona iryo mbwira Nyiraryangombe." Ati: "Kagoro, ngutume." Kagoro ati: "Sinatunguka mu maso ya Nyiraryangombe ngo mbone icyo mubwira, nce kukubika ngo mvuge ko wapfuye." Abakuzi bose uko bangana bamaze kubyanga, nibwo ahamagaje Nkonjo. Nkonjo ati: "Ntuma." Atugende umbwirire Nyiraryangombe uti: "Umwana umwe si umuryango, igiti kimwe ntikibamo ishyamba." Uti: "Umugore ambandwe, umugabo ambandwe." Uti: "Reba amata ya Gitare mu gitereko, wende n'icyahi cya Murenzi wera, muhurire ku rutare rwa Butaza, ujye gutegera ababyeyi iraba." Baragiye babikojeje Nyiraryangombe. Nyiraryangombe amaze kubona ubutumwa, yenda icyahi cya Murenzi wera, yenda amata ya Gitare mu gitereko. Nyiraryangombe ahaguruka ubwo, ahurirana n'abunguje bahetse Ryangombe, baboneza bamujyana mu birunga. Ryangombe apfa atyo. Umuko Ryangombe yapfiriyemo niwo bita umurinzi iyo babandwa cyangwa baterekera. Umuko rero ni igiti gikomeye mu kubandwa, kubera ko aricyo cyakijije Ryangombe gushwanyaguzwa n'imbogo. Ngayo nguko rero ay'urupfu rwa Ryangombe. Ryangombe yarapfuye, ariko abantu benshi barimo abo yaraguriye, abaturanyi be, abo mu bwoko bwe, abari bamuzi bose ku bw'ubuhangange bwe, ntabwo bigeze bemera ko yapfuye. Barabwiranaga bati: "Ryangombe ntabwo yapfuye, ahubwo afite ikindi gihugu yagiyemo. Niyo mpamvu dukwiriye kwiga uburyo twajya tumusaba ibyo dukeneye, ibimunaniye akazajya abidusabira ku Mana nk'uko yabigenzaga." Yarapfuye asiga abamukomokaho n'inshuti ze, bakomeza kujya babandwa bakamwibuka bamusaba n'ubwo yapfuye. Icyo bamusabye bakizera ko yakibahesha ku Mana, kuko yari igihangange n'umunyabwenge. Kubandwa no guterekera bitangira bityo. Bamusabaga kugira ngo ababwirire Imana ibahe ibyo basaba. Umuntu yamugereranya nk'umuhanuzi w'agace yari atuyemo, cyane cyane mu ngoma y'Uburera, kuko imigenzo ntiyakorwaga mu gihugu cyose cy'Abanyarwanda. Ryangombe rero ni umuntu nk'abandi watangije idini ry'imandwa mu Rwanda, nk'uko n'Abanyaburayi batangije amadini yabo muri Afurika, maze abantu baramuyoboka bakajya bakoresha idini rye bambaza Imana. Icyo twakosora ku bazi amateka mabi, ntabwo Abanyarwanda basengaga Ryangombe, ahubwo bamufataga nk'umuhuza wabo n'Imana, kuko Imana yo bari bayizi. Ikindi abantu bagomba kuzirikana ni uko kubandwa no guterekera atari umuco w'Abanyarwanda nk'uko benshi babivuga. Kubandwa byazanywe n'umupfumu witwa Ryangombe, kandi Ryangombe yari umunyoro wo mu gihugu cya Uganda cyari gituranye n'u Rwanda. Niyo mpamvu ubona kubandwa no guterekera byiganje mu majyaruguru, kuko niho yageze bwa mbere aza mu Rwanda, akaba ari naho yaguye. Imigenzo y'idini rya Ryangombe iyo uyisesenguye usanga hari aho ayikomora mbere y'uko aza mu Rwanda. Imwe mu mihango bakoraga ikimenyetso ku gahanga nk'uko gikorwa n'Abagatulika, bakongeraho bagira bati: "Ndi indahangarwa n'umwanzi, mu gituza ngatura u Rwanda, ku rutugu nkabegera igihugu." Imandwa nkuru yabaga yaragabiwe gusimbura Ryangombe yagiraga uko yambara. Yambaraga imyenda y'ubutware, ikambara uruhu rw'ingwe, ikambara inkweto, igahabwa inkota y'icyubahiro, ikicara ku ntebe abandi bakicara hasi. Mu idini rya Ryangombe barabatizaga, aribyo bitaga kubandishwa. Mbere yo kubandisha barabanzaga bakaraguriza uwabaga agiye kubandishwa, zakwera bakamubandisha. Ngayo nguko rero amateka ya Ryangombe. Ngayo nguko uko urupfu rwe rwagenze. Nizere yuko hari icyo mwungukiye muri iki kiganiro. Abibazaga byinshi kuri Ryangombe, bibaza ni muntu ki, bibaza niba ari umupfumu, bibaza niba ari Imana y'u Rwanda, nizere yuko mubashije kubona ibisubizo by'ibibazo byinshi mwibazaga. Reka nkomeze mbashimire, mbararikira gukurikira ikiganiro cy'ubutaha. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzabaganirira kuri Nyabingi. Ese Nyabingi we ni muntu ki? Ndabizi ko benshi mufite amatsiko yo kumenya uwo Nyabingi. Reka mbibutse gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo mujye mubasha gukomeza kubana natwe ibihe byose. Kuri mikoro mwari kumwe nanjye du Destin Levis. Ikiganiro ni akagaruka. Ciao ciao.